wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe. Amen. Uyu mwanya turashima Imana ikomeje gukora ibikomeye hagati muri twe. Turashima Imana ikomeje kutwiyereka no kutugirira neza. Uyu munsi turasoza ukwezi kwa kabiri, ukwezi twatangiye turi mu masengesho y'iminsi 3 twiragiza Imana. Yabanye natwe, yaraturinze, tugeze no ku munsi dusoza uku kwezi. Turashima Imana rero kugikomeje gukora ibikomeye. Bene data bavandimwe bo muri Aparo International Ministries, namwe badukurikiye hirya no hino, nongeye kubararika kugira ngo guhera ejo tuzongere dufatanye amasengesho nanone atangira ukwezi kwa gatatu. Tuzakora nk'uko bisanzwe amasengesho y'iminsi 3 guhera ku wa mbere, wa kabiri, dusoze kwa gatatu. Buri munsi tuzajya dusangira ijambo kandi dufite n'ijambo rituyobora kuri uwo munsi. Turabararitse rero iyo gahunda aho tuza gutangirana, turaza kubagezaho n'amagambo y'Imana tuzagenderaho n'icyo Imana ivugana natwe muri uku kwezi kwa gatatu. Uyu munsi rero turashima Imana ko tubonye uyu mwanya kugira ngo twongere tugaruke imbere ikwera kw'Uwiteka Imana, tugaruke mu nzu y'Uwiteka Imana kugira ngo twongere twumve icyo Uwiteka Imana avugana n'ubwoko. Uyu munsi turaganira amagambo avuga ngo hari icyaguhesha amahoro. Abantu benshi tubuze amahoro, turahangayitse muri iki gihe, ariko ndagira ngo wongere uvugane n'umutima wawe, uvuge ngo hari icyampesha amahoro. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka mu gice cya 19, turahera ku murongo wa 41 tugeze ku murongo wa 44. Luka 19 turahera ku murongo wa 41 tugeza ku murongo wa 44. Luc 19 verset 41 à 44. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu aririra Yerusalemu. Ageze hafi abona umurwa arawuririra, ati uyu munsi nawe iyo umenya ibyaguhesha amahoro, ariko noneho bihishwa amaso yawe. Kuko iminsi izaza ubwo abanzi bawe bazakubakaho uruzitiro, bazakugota, bazakurinda cyane impande zose, kandi bazagutsembana n'abana bawe batuye muri wowe. Ntibazagusigira ibuye rigeretse ku rindi, kuko utamenye igihe wagenderewe. Aha tubonye amagambo akomeye cyane. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu aririra Yerusalemu. Yesu ngo ageze aho hafi abona umurwa mwiza, abona umurwa wubatse ahantu heza, abona umurwa wubatse neza, ariko arawureba abona uteye agahinda, abona urababaje, kubera ko utari waramenye ibyawuhesha amahoro, kubera ko wari warimuye ibyawuhesha amahoro, kubera ko utamenye igihe uwo murwa wagiriwe umugisha, cyangwa igihe waherewe umugisha, igihe ubuntu bw'Imana bwawugereyemo, igihe Uwiteka Imana yawugendereye. Kutamenya niko kwateje Yerusalemu kuba uko yari mu gihe. Nicyo cyateje Yerusalemu kuba irakahirwe, kuba imerewe nabi, kuba iriho nabi, kuba iri mu bibazo, kuba iri mu mihangayiko, kuba iri mu ntambara nyinshi. Natwe mu buzima busanzwe, mu buzima bwa buri munsi, tubaho twifuza kubaho neza,
twifuza icyaduha amahoro, twifuza icyaduhesha amahoro, twifuza kubaho tunezerewe, tukifuza kubona twubatse ingo tukagira ingo nziza, tukifuza kuba turiho dufite akazi keza kagatungisha n'imiryango yacu, tukanezezwa no kubona abana bacu bariho neza biga amashuri meza. Buri wese yifuza icyiza, buri wese yifuza kubona icyiza. Ijambo ry'Imana riranatubwira neza ngo umugisha Uwiteka atanga nubwo bukire, ni icyubahiro, ariko akakongeraho n'ubugingo. Ibyo byose kuri iyi si ntibigufasha kugira ngo ubeho ufite amahoro, uriho neza, udasabiriza, udahangayitse, udasuzugurwa. Ariko kutamenya icyaguhesha amahoro bitumye benshi babaho mu buzima bw'uburetwa, babaho mu buzima bwo guhangayika, babaho mu buzima bw'umubabaro, babaho mu buzima batabikwiye kuba barimo. Ngo kubera ko Yerusalemu itamenye igihe yagenderewemo, yagenderewe n'Uwiteka Imana. Uwiteka Imana naba mu buzima bwawe, Imana niza mu byawe, Imana niza mu rugo rwawe, Imana niza mu kazi kawe, uzabugiramo amahoro, uzatsinda kandi uzanesha. Rero hari byinshi bitubuza amahoro, hari byinshi bituma tubaho bwa buzima bwo kureba abantu bose batera kumva baratubabariye, nawe ubwawe ukibaza amaherezo yawe ntuyabone. Ibikubuza amahoro rero ni byinshi, n'izo ntambara, sinzi intambara uhura nazo mu buzima bwawe, sinzi ibitero uhura nabyo aho bituruka, byinshi bikuza. Hari ubwo bukene, hari inzara, ibyo byose bibuza umuntu amahoro. Hari uburwayi, wowe kurwara cyangwa kurwaza bibuza amahoro, bibuza umuntu amahoro. Hari byinshi bitabuza amahoro, ariko icyagushoboza gutsinda ukabaho ufite amahoro, mwene data ndakubwira ngo ni ukugira Imana muri wowe, ni ukugira Imana muri wowe. Nuba ufite Imana izakuneshereza muri izo ntambara zose. Nugira Imana ukayisunga, ukayizera, uzabana nayo kandi uzagira amahoro. Umugabo Dawudi yarabimenye neza cyane muri Zaburi 35, aho yumvaga afite intambara n'ibitero byinshi cyane, yibuka ko Imana ariyo yonyine kuneshereza. Muri Zaburi 35 aravuga ngo Uwiteka aburana n'abamburanye. Sinzi uyu munsi abakuburanye bariho, sinzi ibyo uburanirwamo ibyo ari byo, sinzi aho uri ibikuburanye ibyo ari byo, ariko buri wese ahari witekerezaho ushobora gusanga hari intambara urimo, hari ibyo urimo kurwana nabyo, hari ibikuburanya, ibivuga ngo hariya ntuzahagera, ibyo ushatse kugera ukabona ibikuburanya, ibyo ushatse gukora ukabona ibikuburanya. Ibyo byose nawe uyu munsi, nawe aho uri, ndagira ngo ibyo bikuburanya, izo ntambara urimo, uzereke Uwiteka akurwanirira. Dawudi avuga neza ngo Uwiteka burana n'abamburanye, rwana n'abandwanya. Urarwana n'ibiki? Urarwana nande? Urarwana n'abandi barakurwanya bitwaje izo ntwaro. Ibyo bakurwanya bitwaje bafite byose, izo ntwaro baba bafite, wenda bo biringiye ayo magare n'amafarashi, ariko wowe rwana nabo wiringiye Uwiteka Imana. Hamagara Uwiteka Imana aza kurwanirira. Dawudi aravuga ngo rwana n'abandwanya. Abwira Imana ngo endi ingabo nto n'inini, n'abari ingabo nyinshi bafite, ariko izera Imana. Ubwira Imana uti endi ingabo nto n'inini, irakurwanirira. Ngo uhagurukire ku ntabara. Ubwira Imana iba ariza ku buzima bwawe, ubwira Imana iba wongere, Imana uyigarure mu byawe, Imana cyo kugutabara. Umurongo wa 3 iravuga ngo kandi ushingura icyo mu ntagara, wimira abangenza. Ubwira umutima wanjye uti nijye gakiza kanjye. Uwiteka abwira umutima wanjye ngo humura. Uwiteka humuriza umutima wawe. Uwiteka yongera guhindukirira. Uwiteka yongera avuga ati ndi kumwe nawe. Ukomeje ukayasiga gatoya, aravuga ngo abashaka ubugingo bwanjye bamware, bagire igisuzuguro. Abashaka kungira nabi be kubigiraho, abanyifuriza ikibi be kukibona, abo bose bamware, baterwa ipfunwe, babe nk'umurama tumurwa n'umuyaga. Ngo kandi marayika w'Uwiteka agira ati abirukana cyane. Amen. Uyu munsi sinzi ibyo uri mu kurwana nabyo, sinzi ibyo urwanyirizwamo, ariko ndagira ngo umenye icyaguhesha amahoro, icyagutuma utsinda, icyatuma uhagarara ugashikama. Ibikurwanya ntibigire icyo bigukoraho, ibikurwanya ntibe byagutsimbura, abakugambanira imigambi yabo ikaburizwamo. Ndagira ngo nkwibutse ngo uyu munsi Imana yonyine niyo yonyine kugutsindishiriza. Imana yonyine niyo yonyine yaguhesha amahoro.
imana nyine niyo muri izo ntambara zose. Yarongeye bivuga neza muri Zaburi ya 23, muri Zaburi ya 23 aha ndabonye umugabo wamenye aho agomba kugera n'aho agomba gutabaza, n'uwo agomba kwisunga. Muri Zaburi ya 23, iyi Zaburi ni Zaburi benshi tuzi, benshi banayifashe mu mutwe, ariko irimo amagambo akomeye cyane kandi irimo kwizera gukomeye cyane. Aravuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena. Buriya gukena bihangayikisha benshi, bibuza abantu amahoro. Navuze mu bintu byinshi bibuza abantu amahoro, hari uko kurwanywa ukagira intambara yishizemo, ariko navuzemo n'ubukene, navuzemo n'inzara. Dawudi yarabimenyereza aravuga ngo rero Uwiteka niwe mwungeri wanjye ntabwo nzakena. Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinshobora gukena. Yarazi neza gukena ku buryo buryana, yarazi gukena. Na benshi muri twe tuzi uburyo gukena, ariko gukena biteza igisuzuguro. Gukena ni ibintu bibi cyane. Ngo ravuga ngo Uwiteka ni mwungeri wanjye, nta mahoro nabura, nta bwoba nagira bwo gukena. Aravuga ngo andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma, asubiza intege mu bugingo bwanjye. Amen. Aramugaburira, aramutungisha, aramurengera, aramutsindishiriza. Yari yarasobanukiwe aho yakura ibyiringiro, yari yarasobanukiwe neza aho yakura kunesha, yari yarasobanukiwe neza aho yakura amahoro. Yesu nawe ngo abonye uwo murwa, abonye Yerusalemu, Yesu akwitegereje, arareba asanga hari icyo wimuye, hari icyo wakuye ku buzima bwawe, hari icyo wakuye mu mibereho yawe, nyamara ugifiteho uburenganzira. Icyo ngicyo wakuye muri wowe, iyo mana wimuye niyo ituma utagira amahoro. Uyu munsi Imana niwe yitegereje, uyu munsi niwe Yerusalemu, uyu munsi niwe Uwiteka Imana reba, arakureba agahinda kakamwica kavuga ati iyaba wibukaga icyaguhesha amahoro, iyaba wari uzi neza icyaguhesha amahoro, iyaba wari uzi ko ibyo wirukankaho atari byo byaguhesha amahoro, iyaba wari uzi ko gushaka kwirwanira atari byo byaguhesha amahoro, iyaba wari uzi icyaguhesha amahoro. Aravuga ngo nuko utamenye igihe wagendera, nuko utamenye yuko Imana iri muri wowe, Imana yawe, Imana yakuremanye byose, Imana yakuremanye ubwo bwiza, Imana yakuremanye izo mbaraga, Imana yakuremanye ubwo bwenge, Imana yakuremanye uwo mugisha. Hari umugisha mu kiganza cyawe, ariko kubera ko wimuye Imana, iyo mpamvu wabuze amahoro muri wowe. Garura Imana mu buzima bwawe, garura Imana mu muryango wawe, garura Imana mu itorero. Abantu bimuye Imana mu itorero, abantu bimuye Imana mu gihugu. Niyo mpamvu tugurwa n'ibizazane byose, niyo mpamvu tugwirirwa n'izi ntambara, niyo mpamvu tubaho tudafite amahoro. Ariko nitwibuka icyaduhesha amahoro, nitwibuka ko kongera kwimuka Imana, kongera kugurira Imana muri twe, kongera kugurira Imana mu byacu, kongera kugarura Imana, kongera kwizera Imana, kongera kubakira ku Mana, aricyo kizaduhesha amahoro. Tuzongera tugira amahoro. Maze Uwiteka arakwitegereza, ngo arakureba kuri iki gicamunsi, ngo arakureba uyu munsi, ngo yumva arakubabariye, ngo aravuga ngo iyaba wari umenye icyaguhesha amahoro, iyaba wari umenye ko ibyo urimo atari byo byaguhesha amahoro, iyaba wari uvuye muri ibyo byaha ukongera ukagarukira Imana, nicyo cyakaguhesheje amahoro. Iyaba wari umenye ko ibyo byose utekereza atari byo byaguhesha amahoro, ahubwo ukongera ukibuka ko cya gihe wagendererwaga Imana, ikongera ikakwibuka, ibyo ngibyo ari byo byaguhesha amahoro, ari byo byatuma ugira amahoro ku buzima bwawe. Amen. Haleluya. Hari byinshi Imana ivugana nawe, hari byinshi Imana yavuganye nawe, hari amasezerano akomeye Imana yagiranye nawe. Ntabwo Imana yananiwe gukora, nta nubwo Imana yigeze yibagirwa ibyo yavuganye nawe, ahubwo ibicumuro byacu, kwimura Imana kwacu, ibyo byatumye Imana idakora. Ntabwo ukuboko kw'Imana kwabaye kugufi ngo inanirwe gukora, ahubwo icyo twakoze iki ngiki cyo kwimura Imana, ibi bicumuro byacu nibyo byatumye tubura amahoro. Iyaba uyu munsi wari usobanukiwe neza icyaguhesha amahoro, ngo iyaba uyu munsi nawe wari umenye ibyaguhesha amahoro, ngo ariko noneho ngo bihishwe iki amaso yawe. Ntabwo turi mu kubibona, nyamara ngo kuko tutamenye igihe twagenderewe, kuko tutamenye igihe Imana yabidushyira mu kiganza,
ndagira ngo mwibutse yuko Imana yakuremye mu ishusho yayo, Imana yakuremye ugukunze, Imana yakuremanye imirimo myiza ugomba kubana nayo ukagendana nayo, ari izafungura umugisha wawe, ari izafungura amahoro yawe. Ibyo ngibyo Imana yakuremanye nabyo. Ariko igihe Imana ibigushyiramo wowe wabyimuje gukora ikibi, iyaba wari ubimenye ukongera ukagarura Imana muri wowe. Amen. Ndagira ngo uyu munsi mwene data wongere wisuzume, wongere ugaruke muri wowe, wongere wirebe. Ndagira ngo aka kanya wongere wibuke amasezerano wagiranye n'Imana. Uyu munsi byibura wongere unarebe aho uhagaze. Uyu munsi urebe intambwe utera umunsi ku munsi, aho uhagaze uyu munsi. Wongere urebe amahirwe uhafitiye, urebe icyo Imana, wongere ugaruke ku Mana. Imana yongere kugirira neza. Ndagira ngo uyu munsi amahirwe ufite aka kanya ubari utumbera. Uyu munsi ni wo wawe. Reka ibyatambutse, ibyo utabayemo, Imana irakwibukije ngo iyaba wari umenye neza. Ariko ibyo ngibyo Imana ntibyitayeho. Ntabwo yitaye ku bihe byashize, ntabwo yitaye ku bupfapfa bwacu bw'igihe cyatambutse. Imana irashaka kongera kubakana natwe amasezerano mashya, irashaka kongera kugirana natwe amasezerano mashya, irashaka kongera kutugira ishyanga, irashaka kongera kutugira abo kwizerwa. Tangira uyu munsi. Uyu munsi Imana iravugana nawe. Uyu munsi aho uhagaze, uyu munsi aho uri, wowe uri mu kazi wikwita ku ntambara ziri aho mu kazi, wowe shima Imana kuri aho ngaho mu kazi. Ubwira Imana uti ngwino urwane n'ibindwanya, ariko Mana uhagarare nanjye wiheshe icyubahiro. Ndagira ngo uyu munsi ushyire ubwenge bwawe n'imbaraga zawe ku mugisha ufite aka kanya, ku byo ufite aka kanya, ku Uwiteka Imana yashyize mu biganza byawe aka kanya. Ibyo ngibyo nibyo Uwiteka Imana agiye gukoresha ibikomeye, nibyo agiye kongera kwagura, maze bigaragare ko Uwiteka ari kumwe nawe. Igihe cyawe ni iki, umwanya wawe ni uyu. Igisabwa gusa ni ukongera gutumira Imana, maze ukongera ugatumbera Uwiteka Imana, ukongera ukareba ibyo Uwiteka Imana ashyize mu kiganza cyawe, ukongera ukareba umugisha ugukikije impande n'impande, ukareba umuryango wawe ugukikije impande n'impande, ukareba ibyo urimo wicayemo aka kanya birimo kwangizwa no kutarema no kutanyurwa. Nyurwa n'ibyo ufite aka kanya, urebe ibyo ufite aka kanya, urebe umugisha Imana yashyize imbere yawe aka kanya, maze ubwire Uwiteka awagure, maze akugeze aho ugomba gukora. Haleluya. Hari icyo Uwiteka saba gukora aka kanya, hari icyo Uwiteka agambiriye kugukoresha aka kanya. Aho niho bizamenyekanira ko Uwiteka ari Imana yawe. Uwiteka aravuga ngo iyaba waruzi icyaguhesha amahoro aka kanya, ni ukwimika Imana, ni ukugarura Imana mu buzima bwawe, ukemera Imana ikagendana nawe, ukemera Imana ikagukoresha, ukemera Imana ikamuriho kandi igatura muri wowe. Mwene data ndakubwira ngo inzira z'umugisha n'inzira zikuganisha ku mugisha n'inzira zisoza amasezerano yawe. Ndagira ngo mwibutse ngo ntabwo uzazigeramo udahuye n'intambara. Ntabwo Imana yavuze ko tutazahura n'intambara, ahubwo yavuze ko izabana natwe aho tuzagenda hose, mu byo tuzanyuramo byose. Uzahura n'ibikurwanya, uzahura n'ibitero, ariko nka Dawudi ongera ubwira Imana uti ngwino urwane n'ibindwanya. Ibikurwanya birahari, ariko kubera ko ari Imana yaguhamagaye, Imana ntizagutsindishiriza. Kubera ko ari Imana iri kumwe nawe, niwibuka ko Imana ari iri kumwe nawe mu byo yavuganye nawe, Imana izakurwanirira, izakuneshereza kandi izagutsindishiriza. Ntabwo intambara zizabura, ntabwo intambara uzabura guhura nazo, ariko ndagira ngo wibuke neza ko intambara zose urwana, izo ntambara twiteguye kuzitsinda, kandi izo ntambara aho zituganisha n'ibyo bigeragezo turimo guhura nabyo ni ibitwinjiza mu masezerano yacu. Amen. Haleluya. Ni ibitwinjiza mu masezerano yacu. Intambwe yose ugezeho utsinze urugamba, umenye ngo aho ngaho nahagutegurira kugira ngo utsinde n'urundi ruri imbere. Ariko ndavugana nawe niba uri ahantu wumva wihebye, niba ubona uri muri situation ubona utsinzwe, niba ubona uri muri situation ubona byanze, ndagira ngo wicike intege. Zirikana icyo Imana yavuganye nawe. Aho ngaho niho ugiye kubakira imbaraga zizaguhagurutsa kugira ngo ugere aho ugomba kugera. Niba hari ibyo utsinzwemo, ibyo nibikubera isomo kugira ngo utere intambwe, wambuke, ushobore gutsinda, ugere aho Uwiteka Imana yavuganye nawe. Amen. Haleluya. Amen. Umugabo witwa Yosefu arashimisha cyane. We yagize inzozi Imana yavuganye nawe, akomera ku byo Imana yavuganye nawe, nta nubwo kugira ngo ibyo bisohore yahuye n'intambara nyinshi,
ariko yakomeje gutumbera icyo Imana yavuganye nawe. Buri cyiciro cyose yagezeho harimo intambara zacyo. Abwira abavandimwe we icyo Imana yavuganye nawe, nibo ba mbere bamurwanyije, baravuga bati tumwice. Umwe ariko ati twimwice ntitumugurishe. Izo zari intambara. Bajugunya mu cyobo, bakuramo umunyamahanga aramutwara, aragurishwa. Izo ni intambara. Sinzi zo Rwanda nazo zirajyana n'icyiciro ugezeho. Ahageze ahagirira umugisha, arahakundirwa. Noneho n'umugore wamuguze, n'umugore w'umutware we amubera ikibazo, ashaka kumucuruza, ashaka kumugusha mu cyaha, ashaka kumukura ku Mana. Ariko Yosefu amenya ko ibyo ngibyo atari umuhamagaro. Yibuka neza isezerano afite, aramubwira ati ntibishoboka. Nubwo byatumye abeshyerwa akajya muri gereza, ariko yajyanye n'Imana ye. Yajyanye n'Imana yari yaramubwiye ko ari haraho izamugeza. Izo ntambara zaho ngaho zirarangira, ajya muri gereza habizaho. Ariko kubera Imana yari kumwe nawe, iravuga ati nubwo uri aha ngaha nzabana nawe kugeza igihe uzagerera aho ugomba kugera. Ibyo byose byari ibigeragezo bishaka kumwinjiza aho agomba kugera. Uyu munsi icyiciro ugezeho cyangwa intambwe ugezeho, abingibi aho biri, uko biri kose, ni ibishaka kugira ngo bikugeze mu mugambi w'Imana. Hari intambara urimo kurwana zijyanye n'icyiciro ugezeho, ariko zose nizigendereye kukwinjiza mu mugambi w'Imana. Amen. Muri gereza niho yakuye umugisha kugira ngo agere ibwami. Ageze ibwami yaratoye inzozi byari byananiye abandi. Imana nawe iravuga ati ngiye kuguha ubwenge bituma nkwinjiza aho nari naravuganye nawe, kugira ngo na bya bindi naragusezeranije n'aba bandi bene wanyu bazaza bagusanga aho ngushyize, hahandi bazaza babona upfukamirwa, hahandi bazaza babona uri umunyacyubahiro, kuko aribyo nari naravuganye. Nta wenda izo zari zo nzira zo kuhagera, kugira ngo agere kuri za nzira zo kugera mu byubahiro. Byabaye ngombwa ko abeshyerwa agashyirwa muri gereza. Ariko icyo gihe wenda muri ako kanya we ntiyabonaga ko izo ntambara ari izimwinjiza aho agomba kugera. Uyu munsi sinzi intambara urimo, ariko ndagira ngo nkubwire, uzabona neza ko izo ntambara ahari izakwinjizaga mu mugisha, ari izakugezaga mu masezerano, ari uko byasohoye. Uyu munsi hagarara wibuke ko ikiguhesha umugisha ari uko ufite Imana muri wowe. Ngo arareba Yerusalemu aravuga ati ndakubabariye ibirimo kwivurugutamo, ntabwo aribyo byakagombye guherana umutima wawe. Ibyo urimo kunyuramo sibyo byakagombye kuguherana. Izi ngorane urimo kunyuramo sibyo byakagombye gutuma wibagirwa Imana. Dore ikiguhesha umugisha, icyaguhesheje amahoro, icyakagombye kuguhesha amahoro ni ukugira Imana muri wowe. Amen. Ntabwo abafite amahoro mu by'ukuri ari abafite ubwo butunzi bwinshi n'ayo mafaranga menshi, cyangwa n'abageze muri byo bariho tubona. Ahubwo abafite amahoro ni abafite Imana muri bo. Abafite amahoro ni abamenya niyo yaba uri muri situwasiyo y'ibibazo, agahamagara Imana, akagendana n'Imana ikamwuzuza umunezero, agashakira umunezero no mu bihe by'intambara. Abafite amahoro ni abafite Imana ibambika imbaraga zo kugira umunezero n'ibyishimo muri cya gihe abandi babona ko bidashoboka. Aho ngaho niyo batambuka bakazinjira amasezerano, maze cya gihe bakavuga ati Imana uhabwe icyubahiro. Amen. Haleluya. Sinzi wowe ikikubujije amahoro aka kanya, sinzi ikikubujije amahoro aho uri, sinzi icyagutesheje amahoro aho uri, sinzi abakurwanyiriza aho uri, haba mu kazi, haba mu nzira, haba mu rugo, haba baba abaturanyi. Izo ntambara uri mu kurwana nazo, bwira Imana uti ngwino ube mu byanjye, ngwino ube muri ubane nanjye muri bindi mu kunyuramo. Mu gihe gikwiriye Uwiteka Imana azagaruramo, azakwereka ko ari ukurwanirira, azerekana ko ari ukugutsindishiriza, azerekana ko ari we wo kukuneshereza. Amen. Haleluya. Imana iracyari kumwe nawe uyu munsi. Imana ntabwo yagutaye, Imana ntabwo yakwibagiwe, Imana ntabwo yakuretse. Ibyo byose urimo kunyuramo ni ukugira ngo Imana izigaragarize muri wowe, maze iheshereze icyubahiro muri wowe. Icyo usabwa ni ukumenya ko ugomba gukomeza kwimika Imana, ni ukumenya kutazimura Imana, ni ukumenya ko amahoro yawe nta handi ari, urufatiro rw'amahoro yawe nta handi ruri. Tumbera Kristo, niwe banze ryo kwizera. Tumbera Kristo niwe uzaguha amahoro. Tumbira Uwiteka Imana niwe uzaguha amahoro. Ntukangwe n'izo ntambara urimo kunyuramo, ntukangwe n'ibyo bibazo urimo kunyuramo, ntukangwe n'ibyo bitero urimo kunyuramo, ntukangwe n'izo migambi yo kukugambanirwa no gukorerwa ibindi. Wowe byose byereka Imana.
ntabwo ukwiye guhora wiganyira wibaza uko bizagenda, wibaza uko ejo bizagenda, wibaza uko biri bugende uyu munsi. Wowe wizera Imana, ongera ugarura Imana mu byawe, ongera igarura Imana mu buzima bwawe, ongera igarura Imana mu muryango wawe, ongera ugarura Imana mu kazi kawe, ongera ugarura Imana. Imana irakuneshereza kandi iragutsindishiriza. Ndakwingiza, ndavugana nawe ubona wabuze amahoro, wowe ubona uri uwo kubabarirwa, wowe Yesu areba akabona arakuririye kubera ko mu by'ukuri ntabwo wakagombye kuba iyo situation yari ukwiye kwibonamo, ariko aravuga ngo iyo uza kumenya igihe wagenderewe, iyo uza kumenya ibibikano buri muri wowe, iyo uza kumenya icyo Imana ikuvugaho, iyo uza kuzirikana icyo Imana ikugambiriyeho, ntabwo wakagombye kubaho ukuraga. Wowe wabuze amahoro, wowe urira aka kanya, wowe uhangayitse aka kanya, wowe ubabazwa n'umubiri aka kanya, Imana ikugarutseho, Imana ikugarutseho uyu munsi, Imana irakwibutse uyu munsi, Imana yiteguye kukugira neza, Imana yiteguye kugutabara, Imana yiteguye kugukorera ibikomeye. Data, turagushima ko twibutse, turagushima ko duhindukiriye, turagushima ko twitegereje, ngo waraturebye twigaragura mu ivata, urongera uravuga ngo tubeho, urongera twitegereje aka kanya, urebye imibereho turimo, uratuririye, uravuga ngo iyo tumenya icyaduhesha amahoro. Turagushima ko twibutse muri situation twari turimo uko iteye kose. Data, ni wowe utuzi, ni wowe ureba nahisha, uzi, wibutsa agahinda kacu, wibutsa umubabaro wacu, ariko twibukije ko ari wowe kudusubiza amahoro. Uwiteka, turagushimye aka kanya ko utwibutse, turagushimye ko wibutse igihugu cyacu, turagushimye ko wibutse itorero, turagushima ko wibutse ubwoko bwawe. Data, ndasenga nyagora ku ngoma Imana, usubize amahoro abayabuze, benshi bahangayitse kuri iyi si, benshi bahangayitse hirya no hino. Data, ubagenderere, ubasubize amahoro. Mwuka wera nabagenderere, ubasubize amahoro. Data, ndasenze ngo abari bagiye kwiyahura kubwo kubura amahoro, abari bagiye kwiyahura kubwo guhangayika bakiyambura ubuzima, babonaga ejo nta cyerekezo, babonaga banze ubuzima, aka kanya ndasenga ngo ubagenderere, ubahumurize, ubambike imbaraga, wongere Data ubane nabo. Data, ndasengera buri wese kuri iki ijambo, wari umaze igihe mu bushomeri, wari umaze igihe mu bukene bukomeye cyane, yarabuze akazi, ahakomanze bikanga, ahakomanze ntibakingure, ahakomanze ntibamwibuke, ahagiye ukamubwira ati tuzagutumaho ntibamutumeho, ariko ndagira ngo aka kanya wongere umugereho Data Mana. Uwiteka nyagora ku ngoma, ndasenze ngo umugereho Data mwiza, buri wese ari Uwiteka ugukeneye, Uwiteka umugereho, wongere yibukwe. Data, ndasenze ngo uwo wibutse n'abantu baramwibuka, ndasenze Data Mana ngo uwo wibutse n'abantu baramwibuka, ugire uwo wibuka uyu munsi, ugire uwo wibuka Data Mwami Imana, wongere wiheshereze icyubahiro muri we. Uwo wari waribagiranywe yaratawe, bongere bamwibuke, bamutumeho, bongere bigaragare Data Mana ko ari uw'agaciro. Uwiteka, Kristo ni wowe buye ryanzwe n'abubatsi, ariko biza kugaragaza ko ari wowe rikomeza imfuruka. Ndasenze ngo ni ibuye ryatawe hagataga, ibuye ryatawe riri kumvira ijambo, uwatawe uri kumvira ijambo, uwatawe ugezweho n'iri jambo, aka kanya niyibukwe, imbaraga zisumba byose nizimugenderere. Uwiteka, ndasenze ngo wongere umwibuke, wongere umwambike igikundiro, yongere yibukwe, uwari warabuze ijambo mu muryango,
wari warabuze ijambo mu muryango wongera asubizwa ijambo, niyongera asubizwa ijambo, niyongera agaragare ko ari ukwizerwa, niyongera agaragare, niyongera azamurwe, niyo wari waratawe, niyongera azamurwe, uwo wari waratawe niyongere yibukwe, kuko uwo wibutse n'abantu baramwibuka. Uwo wibutse data mana arongera akibukwa, uwo wibutse arongera agahabwa intebe. Uwo wibutse nakwibuke kuri iki gicamunsi. Uwiteka Imana akwibuke, akugenderera kandi akugirire neza. Uwiteka Imana akwibuke, agusubiza amahoro. Uwiteka Imana akwibuke. Yesu ngo arakwitegereje, arakuririra, abonye ubuzima urimo, arakuririra, abonye ubuzima urimo, akugiriye imbabazi, abonye ubuzima ubayemo igihe, akugiriye imbabazi, arakuririye. Ariko aravuze ngo iyaba wari umenye icyakaguhesheje amahoro. Imana irakwibutse, niyo nyine kuguhesha amahoro. Imana irakwibutse, niyo yonyine kugutungisha. Imana irakwibutse, niyo yonyine. Wararenganijwe cyane, uribaza impamvu wabaye ityo, uribaza impamvu wakorewe ibyo, ariko Imana irakwibutse. Imana irakwibukije kukurenganura, Imana irakwibukije kukurengera, Imana irakwibutse. Wowe uri guhuguzwa, wowe uri kuburanywa mu manza z'amahugu, wowe washyizwe mu manza z'amahugu, urashaka kwibwa ibyawe, urabona nta garuriro, urabona ntaho byanyura ngo utabarwe, ariko uyu munsi Imana irakwibutse. Imana nije kukuburanira, Imana ije kuburana n'abakuburanya, Imana ije kuburana n'abakuburanya, Imana imanukiye kuburana n'abakuburanya, Imana ije kwihesha icyubahiro kugira ngo wongere ugire amahoro. Imana irakwibutse, Imana irakwibutse kugira ngo wongere ugire amahoro. Imana irakwibutse. Ubaye igihe mu buzima bukurya, mu buzima bukomeye, mu buzima butakoroheye, wararwaye igihe kinini, nibakurwazaga barakwibagirwa, nibakurwazaga bagutera umugongo, ugeze aho wifuza kwipfira ngo uve kuri iyi si, ariko kuba utaragiye, Imana nuko ikigufiteho umugambi. Kuba uyu munsi ugihumeka nuko Imana ikigufiteho umugambi. Uyu munsi Imana iraguteturuye, uyu munsi Imana irakwibutse, uyu munsi Imana igukozeho kugira ngo nawe uzahagarara uvuga imirimo y'Imana, uzahagarara uvuga Imana ikiza, uzahagarara uvuga Imana itabara, uzahagarara uvuga Imana ikiza indwara, ikongera ikakuzamura. Uyu munsi irakwibutse, uyu munsi irakwibutse, uyu munsi irakwibutse. Reka kwiheba, reka kwiganyira. Uyu munsi Imana yakurinze nuko yari ikigufiteho umugambi kandi ije kwigaragaza. Hari icyo Imana yari yaravuganye nawe, hari ibyo utasoje gukora, hari ibyo Uwiteka Imana kirindiriye gukoresha uyu munsi. Kubw'ibyo irakurinze, kubw'ibyo irakurinze. Ntabwo Imana yitaye ku byaha wakoze, ntabwo yitaye ku makosa yabayeho, ntabwo yitaye ku byo wanyuzeho bituma wicira urubanza. Reka kwicira imanza uyu munsi, reka kwicira imanza aka kanya, ahubwo reba icyo Imana yavuganye nawe. Ibuka icyo Imana yavuganye nawe. Uwiteka Yesu ngo arakurebye, wowe Yerusalemu, wowe ngoro y'Umwuka Wera, wowe Yerusalemu, ni wowe Uwiteka areba uyu mwanya. Ni wowe Yesu urebye aka kanya akakuririra, ni wowe Yesu yarebye imibereho urimo, ararebye imibereho urimo, arabona urimo kwivuruguta mu ivata, arakurebye, ariko aravuze ngo baho, aravuze ngo baho, aravuze ngo ngeruweho, aravuze ngo ngeruweho kubw'icyubahiro cy'Uwiteka Imana. Wowe wabonaga bidashoboka, wowe wabonaga nta nzira, wowe wabonaga aho kandi igihe uharwanyirizwa, ibyo ugiye kugira, ibyo ugerageje bikanga, ibyo unyuzemo bikanga, ibyo ugerageje gukora bikanga. Uyu munsi Uwiteka Imana arakwibutse, uyu munsi Uwiteka Imana arakwibutse, uyu munsi Uwiteka Imana arakwibutse. Bishyizweho iherezo, Uwiteka Imana arakwibutse, bishyizweho iherezo, Uwiteka Imana arakwibutse. Uwiteka Imana arakwibutse, agarutse, akugarutseho none, akugarutseho none. Uwiteka akugarutseho none. Ongera wibuke icyaguhesha amahoro, ongera ugarure Imana ku buzima bwawe, ongera ugarure Imana muri wowe, ongera wimike Imana. Uwiteka Imana akugarutseho, yiteguye kugukorera ibikomeye, yiteguye kukugirira neza. Uwiteka Imana yiteguye kukugirira neza. Aho uri hose wabonaga byarashoboye, wabonaga byararangiye, wabonaga nta kindi cyo gukora, uyu munsi Uwiteka Imana akugarutseho. Uyu munsi Uwiteka Imana akugarutseho, uyu munsi Uwiteka Imana akugarutseho. Tumbira Uwiteka Imana muri uku kwezi kwa gatatu tugiye gutangira. Uwiteka Imana agukoresha ibyo gutwara. Tumbira Uwiteka Imana muri uku kwezi kwa gatatu tugiye kwinjiramo. Aragukura aho ngaho wigaraguraga, araguhanagura, aragusiga,
arakwambika kandi aragutegurira ameza. Uku kwezi kwa gatatu Uwiteka Imana arakwibutsa. Uku kwezi kwa gatatu Uwiteka Imana azabana nawe. Ukwezi kwa gatatu uzabona kutatawe. Ukwezi kwa gatatu bizamenyekana kutatawe kandi Uwiteka ari kumwe nawe. Agiye kugukora ku cyavu, agiye kukuzamura, yongera kwicazanya n'abakomeye. Iri ni itangiriro rye. Iri ni itangiriro ry'amasezerano yawe. Iri ni itangiriro ryo kongera kwigira mu mugisha wawe. Iri ni itangiriro. Yesu ngo arakwitegereje, arakuririra, aravuga ngo iyo umenya icyaguhesha amahoro, ariko uyu munsi urakimenya, wongera wimika Imana mu buzima bwawe. Uwiteka Imana nawe akora ibikomeye ku buzima bwawe. Urakoze Data, urakoze kubikoze, urakoze ko hari abarwayi ukijije muri aka kanya, urakoze ko hari abagaruriye ibyiringiro, urakoze ko hari aburemeye akazi k'umugisha, urakoze ko hari abukijije intambara bari barimo. Urakoze Data Mana kubw'ibyo ukoze, urakoze kubw'imirimo itangaje ukoze, urakoze Data mwiza, urakoze nyagora ku ngoma, urakoze Mwami w'abami. Data turagushima, turaguhimbaza, turagushima kubw'imirimo itangaje ukomeje gukora hagati muri twe. Turagushima kandi kubw'ubuntu n'imbabazi zawe. Ukomeze kutwiyereka, ukomeze kutugirira neza. Ni ukuri turakwemereye, uyobora intambwe zacu. Turakwimitse, uze utubere Imana, natwe tukubere ubwoko. Mu izina risumba neza, mu izina rya Yesu Kristo dusenze kandi twizeye. Amen. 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 Imana ibahe umugisha. Shalom.